Oui, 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 oui. Ya, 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 ya. Yes. Amasaha y'amakuru yageze. Mwene wanyu. Umugabo yarose yabaye inkoko yo mu. Ujya kurota uri inkoko byagenze gute? Nuko bavuga ngo nkunda inkoko, ariko ntabwo bigeze aho ngaho. Mu buzima bwanjye ntabwo nigeze ndota ndi inkoko. Ye hi, barababeshye, ngewe inkoko. Ahubwo uvuga wenda kuvuga nabaye intare aho ngaho intare kabisa. Simwumva na donc umugabo yirose yabaye inkoko, nuko abyira Imana, ariko Imana ijemo gutanu nanjye mbabazi. Do abyira Imana rero ngo mana ntera igi, yewe mana ntera igi ritere. Umugabo arakomeza ngo mana ntera irindi, mana wowe gusa tera amagi menshi. Mana ayo magi ndayakeneye, ndayashaka n'ayandi shaka amagi. Umugabo yakomye. Umugabo abyutse yikanguye asanga yanteye ku buriri. Ye umugabo yarabyutse asanga igitanda yagishashe neza. Bene data, isomo muzajye mumenya ibyo mushaka n'ibyo musenga vraiment. Aho kuzajya musenga ibyo mutazi, muzajye musenga dusaba Imana idufashe kumenya icyo dushaka, ifashe kutumenya icyo dukeneye, idufashe kumenya icyo cyangombwa ku buzima bwacu. Si se yego yari mwene wanyu, mukunde abantu, mubane neza, museke.